umugore cyangwa se umukobwa umaze gukora imibonano idakingiye ubundi yakwigira kunywa amazi kuko amazi atubasha kwihagarika vuba ugahita wihutira nyine kwihagarika bituma ibintu by'udukoko byaba byagiye muri ya nzira inkari zinyuramo bivamo bityo nturwara imisozi hato na hato. Ariko mu gihe uri gukora iki gikorwa n'amasohoro agaruka amasohoro yagarutse agiye gutera ubwoba niba ushaka gusama kuko intangangabo ziba zamaze udukoko n'ibindi byose biri muri ayo matembabuzi yasohotse zaba inkari yaba amasohoro hari igihe usa naho ukikije hanyuma ukiyuhagira. Ariko ukiyuhagira inyuma kumwe twabivuze wirinde gukoza n'intoki kuko ubwaho hari isuku. Ushobora kuba wambara amakariso nubwo muri no minsi yose yarabavuga ko kariya kenda kibiri batatu gusa niba warabibonye neza cyangwa se warabyitegereje wabonye ko hari abantu bamwe na bamwe bambara amakariso uko asaza ugasanga kuri kariya gace kajyaho imyanya y'ibanga kagenda gacura uko amakariso asaza. Urugero nk'ikariso yasaga umukara igasaza ihinduka umuhondo mbese nka gutya. Cyangwa nawe bikubaho, ushobora kuba bikubaho ukaba ufite ibibazo byinshi bitandukanye wibaza mu mutima wenda ukavuga ibisubizo wibaza uti se ibyo byaba bibaho njyenyine yaba ari uburwayi bugutera ubundi se biterwa n'iki? Ibyo bibazo byose ni ufite ariko ukaba utabifitiye ibisubizo uretse kugenda gusa. Umubare munini w'amakariso acuya nayo ab'igitsina gore. Igituma hari abantu bambara amakariso basaza agahindura ibara ku gice kijyaho imyanya y'ibanga cyane cyane kuri igitsina gore kuko mu buryo karemano imyanya yabo bifitemo aside. Abahanga mu buvuzi bagaragaza ko udakwiye guterwa ubwoba no kubona ikariso yawe isaza muri ubu buryo ngo wibwire ko urwaye kuko ari ibintu bisanzwe, ahubwo bigaragaza nka kimwe mu bimenyetso by'uko imyanya yawe y'ibanga ifite ubuzima buzira umuze. Ibi binashimangirwa n'inzobere mu kuvura indwara z'abagore Dr. Alex Esken ukorera mu bitaro bikomeye byo mu Bwongereza birimo ibya The Gain Center n'ibya The Fertility Gynecology Academy. Avuga ko mu busanzwe imyanya y'ibanga y'igitsina gore ibamo bagiteri nziza izwi nka lactobacillus ituma iyo myanya igumana ubuzima buzira umuze ndetse iyo bagiteri ikaringaniza aside muri icyo gice bikakirinda kwibasirwa na bagiteri zitera uburwayi bwa infection. Iyo lactobacillus ni nayo ikora acide lactique igira uruhare mu gutuma iyo myanya y'ibanga igira ubuzima bwiza. Ishobora gusohoka mu matembabuzi karemano aturuka mu myanya y'ibanga kuri igitsina gore azwi nka vaginal discharge ndetse anagira umumaro ukomeye mu kwikorera isuku kw'imyanya y'ibanga, gukuraho utunyangingo twapfuye ndetse na bagiteri, kurinda infection zifata imyanya y'ibanga n'ibindi. Ayo matembabuzi uko aza kenshi akagwa mu ikariso wambaye nibyo biyihindurira ibara kuko arimo ya acide lactique akaba ari nayo igira uruhare mu guhindura ikariso kuri cya gice kijyaho imyanya y'ibanga. Gusa ukwiriye kwitonda kuba tuvuze ko imyanya y'ibanga yisukura ntabwo bisobanuye ko ugomba kwirengagiza kuyikorera isuku buri munsi ukoresheje amazi meza. Ngayo nguko abagore babifite bashyukwa bitagoranye mu gutegurwa, ntabwo bagorana kandi tuzi ko abagabo badakunda kugorwa cyane mu gutegura abagore babo, bakunda umugore gufata ubushyuhe bidatinze. Uyu mugore ngakunda gukora imibonano mpuzabitsina cyane, arayikunda cyane, ashyukwa bitagoranye. Ni ukuvuga ngo iyo abishaka cyangwa se yashyukwe mu kinyarwanda kibunda nkari ntabwo gishobora kugira resistance. Oya, bagira rero amavangingo menshi. Aba bagore bafite ikibunda nkari bagira amavangingo menshi cyane, apana twa tundi dukeye. Mu gikorwa rero kuno bano bagore bateye, aba bagore bakunda kunyazwa cyane. Kwishima kwabo, kurangiza kwabo ni ukunyazwa, bararyoha cyane. Abagore bafite ikibunda nkari usanga abagabo bo bakunda cyane igihe bari kurongorwa, bo bakunda kuvuga. Aba bagore barongorwa bagaramye rwose hano kiba kimeze fresh. Reba rero noneho ku mutwe wayo neza. Ku mutwe wayo nicyo gice abagabo bazambwira muri comment. Niba uri kunyaza ukubisha uriya mutwe niwo wumva uburyohe buriya, ntago ari imboro ya hano. Uriya mutwe wayo niwo wumva uburyohe bwose. Niyo mpamvu rero uko abakobwa tuvuga ngo urugongo cyangwa clitoris niyo ya mbere, ku bagabo nabo rero mbibiye ibanga. Umutwe w'imboro niwo ugira ubwumvumve bwinshi cyane. Niyo mpamvu ariho hantu hanyuma ugomba gukora mu gihe uri gutegura umugabo wawe.
amabya rero ni igice cy'umugabo cyoroha cyane. Niba nawe ugiye gukoraho madamu, ukora ku mabyeyi witonze gake gake mu buryo buri kumutegura, erega nawe uba ubishaka. Ariko nzi ko hari abagabo bakunda ko amabere yabo ariyo usanga hasi biri gukomera. Urumva ukuntu uri guhera hejuru, hasi wahirinze ariko urimo urahategura. Nicyo rero uriko gutegura umugabo byanyabyo. Umugabo atangira igikorwa kubera ko yabyifurushije mu mutwe bitaramujyamo. Hari igihe bigiramo hagati akantu kamuvangira igahita ikabiragoye, kandi wowe wari ukimushaka. Umubiri w'umugore wabishatse uba wacitse intege, nta mbaraga rwose nawe ukifitemo, nta simboro mu Kinyarwanda hano itereye, ariko hano hejuru hano hamedisyo. Ubusambanyi butera depression, nubwo ntari mbizi ko imibare ariko yavuze, ariko nta kintu kintangaje kirimo. Kubera ko abantu mu Kinyarwanda tunabivuga nabi, turavuga ngo ni imibonano mpuzabitsina. Iryo jambo si ryo, kuko ntago ari ibitsina biba bibonana. Iyo uryamanye n'umuntu umwiyeguriramo nawe akakwiyeguriramo. Iyo uryamana n'abantu benshi rero urumva nawe wumve uko biba byagenze. Sex cyangwa imibonano mpuzabitsina ni emotional, ni spiritual mbere yo kuba physical. Ukuvuga ngo ni igikorwa gikorerwa mu mindani mbere yuko gikorerwa hanze mu mubiri umuntu akanezerwa. Niyo mpamvu rero kubera ko abantu bajya muri iyo mibonano uko bashaka, uko babonye, nibyo bibatera izo depression, kuko iyo uryamanye n'umuntu akagenda akava mu buzima bwawe. Ubundi Imana iturema yaremye ko umuntu mwaryamanye atava mu buzima bwawe, abugumamo. Iyo uryamanye n'abantu bakabuvamo rero, nibwo nyine uba challenged mu mutwe wawe. Ibyo nyine abajene bo bazi ngo baba batwitse, ariko imibare irabigaragaza. Imibare ntibeshye, urumva nk'iyo mibare ngiye ntayo narinzi, ariko kubwo kumenya ikiba iyo umuntu yaryamanye n'umuntu, ntabwo iyo mibare ntangaje. Ariko ukuza hasi nyibutse we, nibutse ko cyatuya tuva bavuga ngo zabaye 100 ngo ahita asara. Umva, ntago ari ugusara gusa. Buriya iyo umuntu amenye yize muri biology cyangwa physiology ibiba mu muntu iyo arimo araryamana n'umuntu cyangwa arimo aragirana imibonano mpuzabitsina n'umuntu, iyo ubisobanukiwe, ndakubwiza ukuri ntabwo wazaryamana n'umuntu uwo ari we wese. Ibyo bintu rero nshaka kudusobanurira kugira ngo nze kumva ahantu hava depression koko. Ahantu hava depression ni ibintu byoroshye cyane, ariko ubanza dusobanurire nyine bigenda bite. Reka ngusobanurire. Sinzi niba ubona umubyeyi urimo uronsa umwana. Yego, umubyeyi ufite umwana wonsa urimo uronka, connection iba hagati y'umubyeyi n'umwana wonka, yego, niyo connection iba hagati y'umugabo n'umugore iyo baryamanye. Oya, wowe uri kumwonsa, the exact same thing. Connection ya hormones ziba released mu mutwe w'umubyeyi, yego, mu bwonko bw'umumama yonsa umwana we. Iyo connection ari ituma umubyeyi w'umugore aba attached ku mwana kurusha. Hari hormone yitwa oxytocin. Iyo oxytocin iba released cyane iyo umugore arimo arabyara. Niyo ituma col de l'utérus ifunguka, iba muri pelvi hasi mu gice cyo hasi cy'umudamu. Niyo ituma ziriya movements zose ubyara. Impamvu Imana yishyize mu mugore nuko birababaza cyane atagize attachment ingana gutyo ku mwana we, nta muntu wazabyara kabiri. Ni kuvanga Imana yamushyizemo kugira ngo byuze zihanga. Imana yabishyizemo kugira ngo agire attachment ikomeye ku mwana, agire urukundo rukomeye ku mwana malgré ububabare buri mu kumubyara. Noneho irongera ibishyira mu konsa. Ubwo aho ngaho turimo turavuga depression yahituruka. Yego, ndashaka kukumvisha uwo mubyeyi umufate, umwambura umwana umutware, utekereze mu mutwe we uko bigenda umutandukanye n'umwana we. The exact chemically speaking cyangwa chimiquement parlant ikiba mu mutwe w'umuntu nicyo, kuko iyo uryamanye umugabo n'umugore iyo baryamanye ya oxytocin irongera ikaba released. Umuntu wamaze kumwishyiramo nk'uko umubyeyi afata umwana we, none urarangije uramutwara. None se ubwo urumva ngaho nawe ubwo nagira ngo mbanze nkuzanire igifatika kizwe. Reba umubyeyi wabyaye umwana we akamwonsa, warangiza ukamumwambura.
ko umuntu usanga afite aba X50 ntacyo nirirwa mvuga ubwo abwirwa benshi akumva bene ibyo ni ibintu turabikinisha tuzi ngo urahaguruka nyine ukoza imyanya yawe ugashyiramo ipantaro ukigendera uryama mu mashuka ntabwo yabyukamo ngo ugende usigamo igice cyawe ukajyana igice cy'uwo mwarimu yaryamanye uko ubikora kenshi mu mutwe wawe udistabinga uko utekereza impamvu Imana yabikoze ikavuga ngo ntuzafuze umugore wundi ntuzaryamane n'undi muntu nuko izi uko yaturemye irabizi ko izo chemicals zakagombye kubaho ziba released kugira ngo abantu babe umwe nyine nk'uko umwana n'umubyeyi bagomba kuba ntago rero zagenewe ko umuntu azajya yirirwa aryamana asimbuka ku giti nk'inkende iva ku giti ijya ku kindi twebwe rero turabikora kubera kutamenya Bibiliya niyo ivuga ku bayizera bavuga ngo ubwoko bwanjye buzira kutamenya ntago ari ukutamenya ibindi bintu ni ukutamenya uko turemye ni ukudasobanukirwa n'ibyo byose Imana ikavuga ngo ntuzasambane twe tukigomeka ngo urikize ngo nzasambana ntago yabikubwiye kugira ngo uze kwenjoyinga yabikubujije kubera izi ngaruka zizabivamo none uyu munsi statistics zidafite ahantu zihuye na Bibiliya zize kudukonfirma ko abantu bari depressive kubera ibintu bitatu Imana yatubujije ubusambanyi ubusinzi n'ibiyobyabwenge na kintu na kimwe Imana itubuza kitugirira neza ibintu byose Imana itubuza n'ibitugirira nabi ariko nyine abantu ko batumva ngo wanze kumva ntiyanze no kubona umuhungu aryamanye n'abakobwa batabarika finally akavuga ati ariko bise mu akavuga andakamva aramukunze pe yego sibyo none ntibishoboka ko yavuga ati okay fasha umwanzuro uyu ni umwe wenyine abandi ndabihoreye koko akamukunda byanyabyo cyangwa n'ubundi aba yibeshya kuko rwaramushizemo abarajya rutagaguza ntago mvuze ngo ntibishoboka ariko birarushya kubera nyine bye za chemicals navugaga chemicals urimo ararwana nazo nago ari ibintu biri conscious ni ibintu biba released ni nkuko reka nkwereke biroroshye cyane ni ibintu bisanzwe ndibaza ko ubwo tubwira abajene turabwira abantu bakuru uko waba umeze kose nubatse neza pe yego ariko mbonye umukobwa wambaye ubusa chemicals zo mu mubiri wanjye yego zirazamuka ibyo ngibyo nta ruhare ubigiramo rwinshi ahubwo wenda icyo usigara ukora ni ugusigara urwana no kuzikontorora yego so biragora bisaba imbaraga nyinshi bisaba umuhati kuko you are hustling against yourself birashoboka ariko birarushya ni nayo mpamvu abantu benshi abanyarwanda bo baranabivugaga abanyarwanda baravuze ngo aho yaciye ni hafi Rwanda nese bibaza ko babaga bashaka kuvuga iki ntago babaga bafite ubwo bumenyi bwo kujya indani ngo barebe hormones bagire scientific proof ariko bararebaga abanyarwanda imigani yose yabaga iturutse kuko barebye bakareba bagasanga umuntu mwaryamanye haba hari ikindi kintu nago ni nayo mpamvu iyo umuntu umufashe ku ngufu umwica forever impamvu iyo ufashe umuntu ku ngufu bakagufata bagwanisha igifungo cya burundu akagira yishimye ashira wayise shiri wampaye shiri wabikora ishaka wambabari umugore yashyuka cyane arishimize neza arashaka kumurongora hano ibyo biryoshye ari we umutabaye ari nawe ushyira amagambo ati iki kikubwira ko umugore wawe yari muri moto arabishaka cyane arimo aravuga hahandi avuga ati aho ntinge mbona igezemo ati reka noneho yitwa kujya kwishyira iyo ishyize mu byumva yuko rwose ukuri yari akwiteguye ewana usanga ari sweet amubwiye ukuntu umugore wawe ari mwiza neza uburyo kuryohera uburyo umukumbuye uburyo umukundamo umubiri uburyo unyongera umubiri uburyo amazi y'imyari nkora massage rero massage nziza nkora umwihariko wayo ni body to body niwo mwihariko dufite rero massage uraza nka kwambura imyenda yose nanjye nambaye ubusa massage rero ya body to body hari abantu benshi rero babyibazaho cyane
ko akenshi nyine mvuga ko ntayikora navuze ko ntayikora kubw'impamvu runaka ariko ntibivuze ko ntanayikora bibaye ngombwa nayikora kuko nyine naravuze ngo nshobora kutayikora bitewe nuko wenda nshobora kuba naba mfite boyfriend ufuha bikaba ngombwa kubw'icyubahiro cye nkaba ntayikora ariko ntabwo bivuze ko ntayikora kuko nzi kuyikora ubu rero ikorwa n'ubu ngubu urabanza ukamumasa massage ya relax y'imbaraga nke ziringaniye y'umubiri wose aho umaze kumumasa nyine ukongera ukamusiga amavuta menshi ugereranyije nayo bamusize uri kumukorera relax kuko relax musiga make ukamusiga amavuta nawe ukisiga amavuta then ukamumasa ukoresheje amabere cyangwa ikibuno nibyo ukoresha muri body nibyo ukoresha uba wambaye cyangwa uba wakuyemo mwese mwakuyemo nese ubwo urumva wamukoresha amabere wambaye wakuyemo nayo yakuyemo byose muri babiri ariko nayo ifite uburyo ikorwamo ntago ari ukuvuga ngo amabere ngo urapfa kurutura gutya ngo nyine ibere bafite aho rigomba kumasa ndetse n'ikibuno gifite aho kigomba kumasa nayo ikorwa ku murongo ibyo bintu nukuri dusane neza ko n'umuntu ukurikiye ikiganiro ajya amenya ngo kuko hari abantu bafata body to body nk'uburayi umuntu wakumva ngo body to body kuko n'umuntu wese ushaka kuyikoresha bo wumva afite iryo rari ashaka kumenya ngo ibizaberamo ibiki n'ibiki ubundi body ntago ari uburaya especially ko nayo hari ikintu ishobora kuvura especially ku basaza abasaza hari imyaka bageramo ugasanga bwa bushake bwarashize burundu kubera ko nyine umubiri we uba waranananiwe ikindi buriya niyo umuntu ahora afite tuvuga umuntu ufite umugore iyo ahora areba umuntu umwe gusa hari igihe bigeza nyine akabamubona nka sister nyine noneho we n'umugore wenda kubera bwa bushake bwaranashize ko banamenyeranye akagezaho akazajya avuga wasanga barandoze cyangwa se ndwaye nuko atarwaye ahubwo aramutse we arebye nk'undi muntu bishobora kuba byashitura wa mubiri ukaba wakongera ugakora usa nk'uwasinziriye rero nk'urugero body to body kuko urumva uburyo bayikora bameze nk'umuntu uba umeze gutyo afite hari udutsi twaba twarasinziriye ashobora kureba uwo mukobwa ko atasanzwe areba undi muntu akaba byamufasha kuba umubiri nyine usa nk'ukanguka ariko kuba umubiri wakanguka ntabwo bivuze ngo babikore ahubwo yakaba yayikoresha kugira ngo akangure wa mubiri dene ajye muri iyi minsi gukundana n'umuntu mutabomorana biragoye kubwira umuhungu ngo ntube mu muhengo muzategereze ubukwe ntibyoroshye kandi nawe nk'umukobwa regura bishaka cyane nk'igihe wabikozeho ntabwo wabura kubikumbura noneho hari nk'ukuntu usanga umukobwa wenda buri kwezi ahindura undi mu boyfriend mushyashya buri kwezi akafite indi boyfriend mushyashya imagine ko umwaka ujya gushiraho n'aba boyfriend 12 ari nako bose ababomoza urumva abagabo bagenda ahura nabo ukuntu bangana uwo mukobwa warangiza ukamufata nawe ukamushyira mu rukundo wowe ugatangira kumukunda buriya indangamirwa uko yabibayeho neza kose ntabwo yabura gukumbura ubuzima bw'imihanda ntabwo rero wowe musore umwe uzashobora uyu mukobwa ngo mwiharire yaramenyereye abantu bangana gutyo nyine bagiye batandukanye abashaka none kongera gucuzinga rero niyo mpamvu uzisanga muri relationship ukundana n'umukobwa ntacyo udakora ariko ukabona yanze gucika ku basore ukabona yanze gucika ku bandi bagabo wowe ugerageza wihiringa umuha buri kimwe cyose ariko ukabona yanze gucika ku bagabo kubera iki guhura n'abagabo benshi burabyica mu mutwe birakwica birakwangiza uri uzarebe n'igacyo uzasanga indangamirwa yarashatse ikubaka urugo rugakomera kuko igihe kiragera akumva umwe ntuhagije umugabo umwe ntahagije nyine akumbura ubuzima bw'imihanda tu sasa rero niwe usanga muri situation uri umukobwa ugakundana n'abasore bangana gutyo ukaryamana n'abasore bangana gutyo ukanageza mu myaka 30 utarabona umugabo kizakurikiraho n'iki ese wa musore nusanga ukundana n'umukobwa umeze gutyo zitwara uti mu muhango wo gusezerana imbere y'amategeko hagati y'umusore witwa Kwizera Evariste w'imyaka 21 na muka perezida Clotilde w'imyaka 48 mu murenge wa Musha mu karere ka Rwamagana. Uyu muhango witabiriwe n'abantu benshi nubwo isoko ry'intunga rihana imbibi n'uyu murenge ryari ryaremye. Ubu bwinshi bw'aba baturage bwatumye hari n'abarebeye mu madirishya kuko sare y'umurenge yari yuzuye. Abageni bombi bari bahawe isaha ya 3 z'amanywa ntibayubahiriza kuko bahageze ku isaha ya 5. Byatumye ubuyobozi bw'umurenge bubasaba gutegereza gato kugira ngo n'izindi gahunda z'umurenge zikomeze. Ku isaha ya 6 z'amanywa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musha yababajije nimba bagiye gusezerana nta gahato.
nyuma yo kubyemera haje umugore witwa Uwamariya Francine uvuga ko afite imyaka 31 yemeza ko ari umwana wa Mukaperezida Clotilde asaba ko batasezerana ivangamutungo risesuye kuko imyinshi muri iyo mitungo ari iya se nubwo atagihari. Bashishikarijweho bavuga ngo imyaka 28 imyaka 31 niyo ntangiye nkabandi mwene Mukaperezida Clotilde nkaba ntaragize amahirwe yo gutunga umubyeyi wanje wambyaye ari we data. Nkaba ngira nti rero impamvu itumye iryo vangamutungo rusange bitanyuze ibindi byose nakabibemereye pe nk'uko bavuga ko bakundana iyo mitungo agiye gusezerana ntago uwo mugabo rero bashakanye wa mbere ndahari niba data adahari ari mu mitungo ya data. Nyina Mukaperezida yahise atangaza ko uyu mukobwa we yamubyaye mbere yo gushakana n'uwo yita se bityo akabona nta mpamvu yamubuza gusezerana n'uyu musore mu buryo yifuza ubwo ari bwo bwose. Ubuyobozi bw'umurenge wa Musha bwahise bufata icyemezo cyo kubasezeranya nyuma yo kumva impande zombi. Twegereye bamwe mu baturage bo mu murenge wa Musha batubwira ko urubyiruko rwari rukwiye kujya rushaka abo bari mu kigero kimwe ngo kuko hari igihingo nk'izi zihita zisenyuka. Ntabwo ari ngombwa ko umuntu agomba gushaka umuntu batangana, uriya muntu arangana na nyina, uriya se wowe wasanga no mu rugo ugatinyuka no kuvuga ngo uriya ni umudamu angana n'umubyeyi we, uriya ko ari nk'umubyeyi we. Mwese umuntu muto ko ashaka umuntu kugira ngo bazagire n'icyo bunguka, none akaba ashatse umuntu n'ubundi wakuze wawucuze, urumva igihe nikigera ntabone ikintu kizabavaho bizamunezeza. Ugashaka abo bakwiranye kuko uriya se bwo zamumarira iki, wenda gusa yakurikiye amafaranga nta n'uwabimenya. Ntabwo byanejeje nta n'undi mubyeyi byanezeza nta kugira ngo ushake nyogokuru ni amahano rwose. Njire inama urubyiruko rwakwifata amahano rwose. Twabajije ubuyobozi bw'umurenge wa Musha niba nta cyaba kirengagijwe mu buryo bw'amategeko. Ubu tubwira ko basanze nta cyabuza aba bombi gusezerana cyane cyane mu bijyanye n'ivangamutungo risesuye. Uyu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musha ni Bwana Muhoza Theogene. Twakonsirise amategeko dusanga itambamira hari ibyo amategeko agena, dusanga uriya mukobwa ntaho mu itegeko bigaragara kuko wemerewe gutambamira ni uko aba afite ibimenyetso bifatika biteganywa n'amategeko ari byo kuba tujuje ibisabwa. Ni iki gishobora kubuza abantu gusezerana? Bimwe mu bishobora kubuza abantu gusezerana nabikubwiyeho ni nk'uko wasanga umuntu adafite imyaka 21 y'ubukure, kuba afite isezerano n'undi uwo ari we wese, kuba bahuje amaraso kuvuga barabavandimwe hafi, ibyo ni bimwe, no kuba atarakoze divorce n'undi uwo ari we wese. Ntitwabashije kumenya niba Mukaperezida Clotilde na Kwizera bazasezerana imbere y'Imana mu rusengero kuko bagisohoka bihutaga cyane. Hakaba hari amakuru avuga ko n'ubundi aba bombi babanaga mu buryo butemewe n'amategeko. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Rwamagana. Nterura umwana amazi se Solange kutogeje ibyombo atariko nawe wabyoza. Ningiye kamara hano ubundi kugira ngo noze ibyombo nawe wabyoza uri umuntu, ariko ndamugane nta kibazo ndabyoza. Ubwo nibwo nasohotse gatoya ngiye nko kuri botike kubitana n'umuntu umwe twe duturanye, arambwira atari ko umukobwa uyu munsi hari ikintu yigeze akora, ntiyewe ntiyakoze. Ubwo numvaga ko ari umuntu ugiye kumbwira amagambo babandi bateranya abakozi na ba nyirabuja. Ati se yakoze iki uyu munsi yirirwa ahetse umwana azenguruka umuhanda wose? Ntiyewe nisimbiza ariko njye nabonye yakoze. Ngo rero ngo ubigenzure ni sawa. Noneho ndataha ngeze mu rugo ndamubwira se Sora kuki wahindutse, kuki urimo kunkorera ibi bintu, ko ngufata nk'umwana, ko ngufata nk'umuvandimwe, ko ntacyo nakwimye, ni ukubera iki wahindutse? Arangije
naramubwiye nticara hariya mu ntebe twe twicaye mu ntebe muri salo ndamuganiriza ndamubwira nti aka kanya ni njyewe ariko ejo nawe ni wowe washaka nawe ugakoresha umuntu akagukorera ibye ni kuko imbuto tubiba niyo dusarura ndamubwira nti ntago nkwanga sinigeze nakwanga ariko reba ibintu urimo nkorera byaranyitegereje arambwira ngo mabuja ubwo nari mubwiye nti nk'ubu ngubu namenye ko wiriwe ugendagenda uyu munsi utigeze ukora arambwira ati mabuja mbabarira umbwira umuntu ukubwiye ibyo bintu ndakubwira ikintu ndamubwira nti reka no kumuguhisha ni runaka yambwiye ko yakubonanye na runaka arambwira ati mabuja ati wangiriye neza waramfashije wanyitayeho atariko ibi byose nabikoze ngira ngo ngusembure unyirukane bari bampaye uburozi bwo kuguha arambwira ati ariko ntabwo nyiguhaye arambwira ati niba ushaka umbwire ngende mbuzane mbukwereka ndabwana ya ibiganza byanjye ntibizigere bikora uburozi n'amaso yanjye ntazareba uburozi arambwira ati bari bambwiye ko nza kugushyirira mu biryo numara kunyirukana ati noneho ati nkarindiraho gakeya nakumva utangiye gutaka umutwe ati nkahita ngenda icyo gihe sinabyitayeho yakubwiye se abari bagiye kukoroga urumva hari abo yambwiyeho ariko sinabikurura ngo numve ko bishobora kuba bifitanye isanira na wa muntu turi kumwe sinabyitaho gusa arambwira ati rero n'ubundi babibonye ko utapfuye bazabibona ko nabikubwiye kandi ntabikoze none mabuja ntitike nitahire ndabwira n'Imana iguha umugisha urakoze muhitike muha n'ikindi kintu cyose nshoboye arataha mu gitondo ndabyuka njya gusenga Imana nyishimira kuko urumva yari indokoye n'abagabo izi ni intoki ebyiri zose ziriho amavuta izi ni intoki ebyiri zose ziriho amavuta ariko amavuta atandukanye izi ni intoki ebyiri ziriho amavuta atandukanye uru rutoki ruravuga uru nguru ruriho aya mavuta ameze uko uru rutoki ruravuga umugore uhura n'umugabo buri munsi umugore uhura n'umugabo buri munsi hanyuma uru rero uru nguru ruravuga umugore wa mugore udaherukana n'umugabo guhera nko ku mezi 5 umwaka gukomeza nuko nguko aba ameze umugore rero uhura n'umugabo buri munsi nuko nguko aba ameze wa mugabo we rero niba ujya ku isafari ukamara umwaka cyangwa ukawurenza ugasanga umugore wawe ameze uko umwanya umugabo amara mu gikorwa cy'abashakanye ugenwa n'umugore ahangaha ntabwo hari igihe mutasobanukirwa ni ukuvuga ngo umugabo ashatse ashobora gukora imibonano mpuzabitsina agahita arangiza sibyo kandi wa akaba ageze ku cyo bita ibyishimo bye bya nyuma ariko biragoye yuko hari umugore ushobora gukora imibonano mpuzabitsina nibura mu minota 3 akaba ararangije 3 sibyo hari abarangiza vuba ariko ndagira ngo mbabwire yuko wenda yaba ari inkuru z'ubushakashatsi wenda abashakashatsi babikozeho cyangwa se na experience yanjye nibura umugore ushobora kurangiza vuba arangiza hagati nibura y'iminota 5 atangiye igikorwa urangiza vuba ni ukuvuga ngo rero umugabo ashobora reka tuvuge wenda ku gihe umugabo mutazajya munitiranya ibintu ubushakashatsi buvuga ko cyangwa se bugaragaza yuko umugabo urangiza guhera hejuru y'iminota 2 aba ari normal nyine nta byacitse ntabwo rero aba ari mu bantu barangiza vuba umugabo urangiza vuba buriya ni umugabo urangiza nibura mbere y'iminota 3 sibyo niwe muntu ushobora kwikurikirana akavuga ati nshobora kuba afite ikibazo n'iki ariko rero nimba umugabo ashobora kurangiza hagati y'iminota 3 n'iminota 4 kandi umugore arangiza mu minota 5 wenda wa wundi tuvuge wa mugore urangiza vuba harabaho nyine cya kintu cyo kuba yakihangana agategereza wa munota umwe kugira ngo umugore arangize ngaho rero ibaze ubwo n'ufite umugore urangiza vuba hari umugore rero noneho
ushobora kuba amara iminota 30 atararangiza. Uyu mugabo uri kwibaza ko ari bugutegereze kugeza iminota 30, ntago biri bukunde. Niyo mpamvu usanga cyangwa se twese tubizi neza yuko hari abagore batajya barangiza, cyangwa se akakubwira ati ngewe maze imyaka 10 nubatse ariko kurangiza sinzi uko bimera, sibyo? Ikintu rero kibiteranyamukuru ni ukubera ko ntago murabifatira umwanya ngo mubiganireho, mubihe igihe, munabifata nk'ikintu nyine cy'ingenzi, mumenye ngo tugomba kujya gukora kino gikorwa twateguranye neza ku buryo buri wese ari kuvuga ati ndagukeneye, kandi yumve yagiye muri mudu neza. Noneho hari n'igihe aba yagiye muri mudu, ariko nk'uko mubizi yuko kwitegura, abagabo bo bajya muri mudu vuba ariko abagore bagatinda kujya muri mudu. Uko utinda kujya muri mudu rero nk'umugore, buriya narabibabwiye cyangwa se namwe murabizi, umugabo kumutegura kugira ngo abe yagira shahwa cyangwa se abe yagira bwa bushyuhe bwo guhita yakora igikorwa biroroha cyane kurusha gutegura umugore. Ndetse n'uburyo n'ahantu ho kumufata cyangwa se kumutegura cyangwa se kumukora haratandukanye kurenza ku mugore. Kugira ngo umutegure umunozi cyangwa se umwemeze biba bigoye cyane. So abagabo rero ashobora gukora imibonano mpuzabitsina mu minota yose ashaka, yarangiza yose ashaka. Hanyuma hakabaho rero rwa rukundo bwa bumwe cyaduhuje, aricyo rukundo gituma umugabo ashobora kugutegereza akageza nibura iminota 30. Nageze iminota 30 ntuzavuge ngo umugabo wanjye atinda kurangiza. Oya, ahubwo ari kubikora kubera wowe, ari kubikora kugira ngo nyine akwemeze. Ariko hari n'akandi kantu nibutse ko buriya ibyo twakwikora byose, abadamu dukora uko dushoboye, tube intandaro cyangwa se dukora iyo bwabaga kugira ngo dushimishe abagabo bacu mu gihe cy'amabanga y'abashakanye, kubera yuko nicyo kintu baba dushakaho. Iyo wishimye ukamwereka ko yagushimishije, bituma nyine agumana icyizere cy'umugabo. Buri kantu nayagiye njya kumusura, ntabwo byari byoroshye kumubona, ariko mu by'ukuri ngenda ndashimira Imana n'abayobozi kuba baremeye ko mubona, kuko ndibaza ni benshi cyane baje bakamubura, ariko ngiye twarabonanye. Buri kantu twaganira iminota myinshi, hafi 40, hafi isaha. Actually kuntu nyine ibintu ngo byagenze, abakobwa n'ubwa mbere bari bahuye. Umukobwa yakominikanaga n'umukobwa umwe. Yego. Umukobwa umwe ahamagara mugenzi we, barahahura nyine bahurira kwa buri kantu. Buri kantu arabakira, baricarana, indeni buri kantu arababaza ngo imyaka yanyu ni iyihe. Ubwo birangije aramurembuza, umukobwa atangira kwigira nabi, atangira gukeka yuko buri kantu ashaka kubaryamana. Buri kantu arababara, aramurembuza, umukobwa agira ngo amuhamagaye mu cyumba. Umva icyo kintu yatekereje. Buri kantu ntabwo yari ari mu cyumba. Oya, ngiye nivugane na nyiri bwite. Yakubwiye ngo iki? None se ubundi kubera iki ko bazanye ko nta mabanga arimo, kuki buri kantu yashatse ko muganiza mu ibanga? Uretse ariko icyo kintu kucyumva man. Gutyo uri kubivuga ina ko nawe tanze statement muri ribu. Banza wumve. Umukobwa uvugana na buri kantu, wahundi wavuganye na buri kantu n'ubundi, abahamagaye umuntu baturanye wo muri quartier. Amamagaye kuri telefone ati turahanaha. Hana mateka ifite uretse ko gusa buri munsi arugoranye dusubiramo tubisubiramo yuko Jakari ndaya ndetse akaba n'umusazi nta yandi mateka. Wa muntu reka nkubwire, igihe wangambaniye kugira ngo nicwe, igihe wangambaniye bakanega mu nzira, ntabwo nzabura kubivuga. Ushyiraho n'unsanga mu nzi wanjye ndapfa ndazuka bro. Na nubu ntabwo urabona amahoro. Iyo ndi gutera imbere ubura amahoro, naba ameze neza ukabura amahoro. Sha na do ahari utugufika haje ikibuno. Ngwiki? Hello. Ngahari? Ahari ubutuza haje amabere, uri kuyareba. Mana, tebuka unkize, Uwiteka, tebuka untabare. Abashaka ubugingo bwanjye bakorwe n'isoni bamware, abishimira ibyago byanjye basubizwe inyuma bagira igisuzuguriro. Abambwira bati, aha, aha, basubizwe inyuma kubw'isoni zabo. Abagushaka bose bakwishimire bakunezererwe, abakunda agakiza kawe bajye bavuga bati, Imana ihimbazwe. Ariko jyeweho ndi umunyamubabaro n'umukene. Mana, tebuka uza aho ndi, ni wowe mutabazi wanjye n'umukiza wanjye,
uwiteka ntutinde